Twongeye kubaha ikaze mwese bakunzi ba igihe na igihe sports nkuko mukunze kubibona cyase nkuko tukunze kubana kenshi dusura abakinnyi abatoza n'abandi ba sportifs batandukanye tukaganira uyu munsi turi kwa Mugisha Moise turi Musanze twamusuye mu rugo kugira ngo tuganire muramuzi n'umukinnyi mpuzamahanga uhagarariye igihugu umukino w'amagare n'umukinnyi ufite izina rikomeye muri uyu mukino binyuze mu mashanwa atandukanye yatwaye hano imbere mu gihugu ndetse na mpuzamahanga harimo Tour du Rwanda n'andi atandukanye yagiye akina aho muri championnat y'isi imikino olympique imikino yihuza ibihugu bivuga rumwe rw'icyongereza ndavuga ku Commonwealth Youth Games ndetse na championnat nyafrika ndetse nandi atandukanye bera hanze y'u Rwanda. Muyi sinzi niba ari nge uguhikaze cyangwa se niba ari uduhikaze. Ntabwo ati ni kariyo wacu mu rugo. Ni murakoze cyane. Uyu munsi rero twagusuye Mugisha Moise nkurikije ko wambaye birasa naho uvuye mu myitozo. Yes, mvugije nandi mu muhanda. Naye mfite uyu munsi amasaha abiri n'igice intervals. Niyo mpamvu mumbona gutya nyine uko munsanze nari ndi mu kazi ariko ni na byiza kandi nanjye biranshimisha kuba munsanze ndi mu kazi nticaye. Ni byiza. Uyu munsi wakoreye he ubwo ngubwo? Uyu munsi navuye hano njya mu Gakenke ariko interview zinazikoreye hano hatambika kuva kuri Etero kugera hariya kivuga itangiye kuzamuka. Niho nazikoreye kuko nari mfitemo ama sprint. Sprint amasegonda 20 ngakanda amasegonda 40 wate kuhera kuri wate 400 kujya kuri wate 600. Ibyo ngibyo bidusobanura gute kuko ari ubyumva gutyo nabyo beneza kugira ngo umuntu abyashe kwisanikirwa neza nk'umutozo baguhayiza wate urumva wate 400 kujya kuri 600 ni nkaha ari maximum yahatambika ukura ko ntujya munsi ya speed ya 55 none amasegonda 20 ya sprint abari wate guhera kuri 500 kujya kuri 800 ni ya sprint rije ya 55 na 60 ukabikora amasegonda 20 uko aba yarabyadinze rero gamani gende isona ukagenda kubwira kubikora bikurikiranye ni gihe cya cool down cyo kuruhuka ikabikubwira yego uyu munsi na amasaha 2 n'igice buri gihe niyo ukora cyangwa wenda biterwa n'imyitozo ese ubundi igihe kinini ushobora gukora cyangwa igituya ni kihe. Okay, biterwa na training program y'icyumweru kuko hari igihe usanga nk'ayo masaha 2 ari nk'igihe cyo kuruhuka ahubwo nibura ari amasaha 4 6 5 n'igice ugasanga amasaha 2 arimo nk'arimwe nk'umunsi umwe cyangwa iminsi 2 mu minsi igize icyumweru mu minsi yo kujya ube waruhuka. Numva ari akazi kaba katoroshye. Niba kwibaza wenda mu myitozo utangira sangahe uburi gomba kwisoza sangahe akenshi. Okay, kubera nka gutya abakinnyi professionnels bafite power meter ntago bisaba kugira ngo mugende muri hand group no kugenda giti cyanjye ni nabyo byiza kurusha kuko ni nabwo nitoza neza nkanjye imyitozanye ahanini nkunze kuva hano saa 2 kuko saa 2 haba hamaze gucya naba mfite amasaha make naba mfite amasaha menshi saa 2 zuzuye mba ngeze mu muhanda. Ariko kwibaza wenda hari abo wavuze ngo amasaha 6 izuba rya 5 rya 6 saa 7 ari gusanze mu nzira ntabwo bikujena ntabwo binjena kubera yuko iyo tugenda umuyaga ubuhura nabo kandi iyo umuyaga uguhuha izuba ntabwo uryumva ahubwo uryumva ugeze mu musozi kuko kaburimbi bishyushye n'umusozi aritide yayo umutima ukazamuka byanga bikuna nibwo wumva ubushyuhe bwa rya zuba rya 6 7 gutyo. Moise yambaye benediction. Moise duherukana ari muri Java ni uri wasubiye muri benediction bimeze gute? Okay, nkuko bivuze nari ndi muri Java kuva mu kwa mbere kugera mu kwa gatatu ariko mfitanye amasezerano nabo avuga yuko nimbona indi ekipe hanze y'igihugu impasareri iri hejuru iyo bampemba bakwiriye kumpa release letter inyemerera kugenda nta yandi mananizanye
byaje kuba impamo mu kwezi kwa kane hari ikipe muri Martinique twaganiriye turabyuzuza neza banyereza kontra nayo ndayireba mbona nta kibazo nkuko twari twabyumvikanye na Innovo Sareri yari kubye hafi yabo hafi gatatu nibice mbashe yarenga kontra abo bampaye ndetse mbana kopi ya kontra yabo kubimberekana igika kivuga yuko bakwiriye kundekura nta yandi mana nizanye bakwiriye kumariza ita nkagenda ni muri ubwo buryo nagiyemo ariko Innovo muri zeta yampaye yashizemo yuko ningaruka hano mu Rwanda nzasubirayo gukora ariko mu byukuri nta ikintu cyaje kumaze igitunya size number benediction banze kujya muri isei ngo bakuzemo kontra yanjye twari dufitanye urumva iyo narindi byagaragara ko ndi muri Innovo ahubwo ntari muri iyo kipe none ikintu cyaje kuba nagiye gukina international ya cruise yaho ya Martinique yose yagiye kureba isanga ndi kuri Innovo na kontra bashaka kwanga ko nkina kugira ngo nkine iyo kuruse byasabye Innovo yuko ikansarenga iyo kontra nicyo kintu cyaje kumbabaza ndavuga ati se niba nk'abanyarwanda uzo kambwira ibyiza umfitiye uhabanye nuri yuri hariya ugasanga kumbe ubimbwira nawe hari inyungu zawe bwite ubishakamo nicyo cyaje kumbabaza ko bari barashatse kungwatira niba ngarutse hano mu gihugu bari babankene urabizi umukinnyi avuye hanze araza akagaruka muri krebe ye niba hari undi umwifuza nano akamwira toke niba bishoboka waza tugakomezanya nakumva ko nena nagiye nta kibazo dufitanye haba titoke nta kibazo ndaza cyangwa si kubwiza n'imbogamizi nkwati ati hari imbogamizi zinyezi nizi ntago biri bubashe gukunda nkaba naguhakana cyangwa nkakwemerera Innovo rero ni muri ubwo byagenze yashatse kumbuza gukina wumve ko n'amakuru yose natwaire ya n'ibihembo byose babitesheje agaciro kubera yuko ubwo nemeze nkuri mu makipe abiri kuki iki kibazo niba ntibeshye ari nabagenzi bawe nzi bafite ibibazo nk'ibi ngibi usanga ikipe yanyuzemo irasa niyamugwatiriye ya ikipe yanze kova wenda muri benediction ngo ajye muri Java nkuko wenda nawe Java yakomeje kukurekira kontra muri system biterwa n'iki kandi uko tubizi mu kino w'amagare nta recruitment ibamo wenda tuvuge ngo ikipe hari amafaranga bishaka kubona kuri wowe okay bazi ikibazo cyiza urugero nka ngo rujye kuri benediction ntabwo iziri ku makino icyo umurezi wari wowe saba yifuza nukubona ko ibyo yakoze base bihabwa agaciro ukaba wazi kamwira ati niba bishoboka uyu mukinnyi ndamushaka ngiye kumushyira hanaha ukabereka uburyo bwose umushakamo kanari ibyiza kwahavuye atari habi ndetse nahagiye atari habi kandi ahagiye wenda hisumbuye kuho yarari benediction ntabwo ijya y'Imana mu makinnyi urumva nk'umurezi rero yuje ukamwegera ku kintu yakwima mu makinnyi ariko iyo uje ukanyura ku mukinnyi direct ntunyuze ku murezi wa mureze urumva aho ngaho byanga bikunda ntago wa mutanga kuko byanga bikunda ibyo baba waratakaje wamutakajeho kandi ntago bivuze ngo kuba unkeneye ngo hari icyo uragomba umurezi wapi wakeneye kuza ngo umubwire ati ndashaka uyu mukinnyi mwindadore plan mufitiye neye umurezi nawe ubu kwifuriza iterambere akabona yabona ko ahugiye ni heza biri hejuru y'ibyo aguhawe atere ntawe yakwanga kugenda niba nibuka neza nabonye ubutumwa bwawe kuri Twitter utabaza Ministeri ya Siporo Firwasi kuri iyo kesi yawe na Java Innovotech byagenze gute wenda kugira ngo bikemuke ubundi Moise yabaye gute muri icyo gihe ko numva byarimo ibibazo icyo gihe nahamagaye muri federasiyo mbibwira DTN avugisha ura umuyobozi wa Java ntibagiye icyo bahita babikora ako kanya kugira ngo bikorwe direct byasabye yuko ibintu bijya muri UCI ngaragaza rilize leta nahawe kugira ngo ngende
ni rizi leta niyo yari ifite agaciro gusumbya ibindi byose byariho muri ako kanya. Niyo mpamvu mu gihe gito byahise bikorwa. Uriya mubyeyi witwa Rebecca wari umuyobozi wa Protouch ya South Africa imwe n'abagama. Niwe wabimfashijemo ndetse n'undi umukomiseri witwa Sebastien niba umuzi. Akunda kuza muri Tour du Rwanda, bari muri Tour de France, kuko mu myaka ishize yari umutoza wanjye nawe. Urumva rero abo bose kuko bafite izina rikomeye muri iyi senawe ati mumfashe dore abantu nko bashaka ko nkina kandi bamperera izete nyemerera kugenda kandi mu mahoro. Impamvu Java byo byose yabikoze bavuga yuko ngo baguze amagare yanjye kandi mu by'ukuri none se yashyize muri konta yuko akwiriye nkwiriye kugenda atazi neza ko azangurira ibikoresho. Nese ubu niyo ngenda ibyo bikoresho mbifite nto nari kubimusigi basigira. Ndateza ku ruhande rwanjye ntabwo igikoresho cy'ikikoresho ntabwo cyagakwiye kuba ikibazo cyo kuzira ku mukino. Ubwo waho gute rero mu Bufaransa muri Martinique mu gihe ibyo bibazo byari bihari ibyo ari byose ikipe yo yaraguhembaga cyangwa wenda ntubonye ibihembo ubuzima bwari bumeze gute? Urumva iyo kesi imaze kubaho urumva kuko kuva hano ujya mu Bufaransa ni itikihenze cyane kuko niba mbyibuka neza batanze igihumbi magana arindwi na kiyera urumva mu manyarwanda ni hafi miliyoni ebyiri n'igice niyo zishira eshatu. Urumva nk'umuntu wagutegeye urwo rugenda akagusapotinga mu bintu byose ibyo watsindiye iriya bikaza nyuma bakabikansaringa kuko ngo wabikoreye mu bintu mu buryo butemewe. Ategeze nawe nta wakishima nk'umuntu utakaze amafaranga gusa ndabashimira na abana beza bakomeje barampemba nubwo ibihembo nakoreyeyo byose byateshejwe agaciro bakabisubiza ntago nicuza ariko nanone ku ruhande rumwe ndicuza. Kuri wowe ubona niba nibuka neza niba bajyanye na Mbappe musiteganya gusubirayo cyangwa se wenda arahandi muri gushakishiriza? Okay, ntawamenya kamvuye ku ruhande rwanjye kuko biragoye kumenya plan y'undi muntu nkuko twajyanye hariya ariko ntawamenya indi plan ye ari gupanga nkuko bana mama batigaruka bagasanga afite indi kipe. Ku ruhande rwanjye hari ikipe twavuganye buri kimwe cyose mva yo tunangishize ku murongo kabone ko iyo kipe nayo itsindaga buri munsi kuko Martinique kirazamuka ntabwo itambika kandi natwe wacu harazamuka ntiyatambika ngo twajyanye mu musozi rero nabo bibaranyishe ngo ni mashine kuko bibaranyiza. Urumva rero nabo byabateshaga yo kuvuga ati natwe uyu muntu umwaka utaha azadukorera. Urumva rero navuye byose tubiganiriyeho bigenda neza ubu ntegereje kontra kuko size ni wasinya kontra umwaka utaha ntabwo igihe cyo gusinya amakontra mu ikipe bikiragera. Ariko kuko bahise anambwira yuko mu kwa kabiri bazaza hano mu Rwanda ndetse no kureba n'izindi mpano babasha kujya kufasha. Urumva rero ko ibintu bimeze neza ariko ku bwanjye bitanagenze na neza nta kibazo nawe gukomeza gukorera hano mu gihugu mo imbere ngakomeza kwitoreza hano kabone ko kurusu za hano zazabaye ikibazo ariko nanone kwitoza nta kurusu nabyo ntacyo biba bimaze. Utukiri no kuri ibyo ngibyo wenda byo kubona amakipe hanze usanga muri iyi minsi nta bakinnyi dufite hanze kuri mwe nk'abakinnyi ibyo ari byo byose wabindushamo amakuru kuko bamwe ni bagenzi bawe muri itozanya muraganira ikibazo kibi kihe? Okay, ikibazo cya mbere nakubwira kamva yuko wenda nta ba agent tugira icyo ni kimwe. Kabiri nugiriwe ubuntu bwo kuyibona discipline yakiri hasi. Ushatse kuvuga? Ushatse kuvuga yuko imyitwarire yacu iyo tugezeyo. Ndaguha urugero hari nk'umukinnyi uherutse muri Kobeka ntabashe gutangaje izizina. Yaragiye niyo makuru nanjye nahawe n'umukinnyi w'inshuti ye ambwiye yuko afashe imodoka aragenda atayihawe aragenda aragonga. Urumva iyo kipe nto yakongera kugira avantage yo kujya gufata umukinnyi w'umunyarwanda ndetse iyo kipe hari n'undi wari wayibanjirijemo
nawe kubijyanye n'ibikoresho nawe yanga kubiterora ntabwo ndi mu butangaza izina urumva iyo ntabwo ari ikintu cyiza gitegurira barumuna babo basigaye hano mu gihugu mo imbere kugira ngo niba hava barumuna nababo bazabone uko bahagera basiga imiryango bayifunze arabavuga ko kugwa kinyamwe mushaka ko mutari ku rwego icyo cyo wenda nka ubirimo iracyemera ndacyemera ariko ku ruhande rumwe ntago ari njye bifite mu ruhare umukinnyi abo mukinnyi ariko ari kubona amarushanwa ndaguhurugira niba nkinyito di Rwanda yo mu kwa kabiri nkazongera kubona kurusi haki umwaka urangiye nkonyatereza to di Rwanda nabanyina umukinnyi kuko ibintu mvuga nawe uru hano mu gihugu mu imbere urabibona nk'umuntu ukorera itangazamakuru rya siporo ese ko uheruka kwa na to di Rwanda irindi rushanwa rya siryo kwibuka yego irindi ryabaye niri umukinnyi yitoza buri munsi champion gusa iminsi ibiri champion ntago ayibara ko ari kurusa nuna kurusa tubunabara ntago iratuyibara sinzi niba icyo ngicyo tukemeranyaho yego ntago iratuyibara kurusa tubara nituri di Rwanda y'iminsi umunani nituri ya Cameroon y'iminsi icumi ne Burkina Faso y'iminsi icumi ariko ayo makurusa yose twayateraga mu myaka ishize ariko ubu ngubu ntaho tukiri hatwe twabakinnyi tujya twibaza impamvu tugahera mu rujijo kuko nta tuzi impamvu ariko nkanje urumva nkanye maze gutwara kuri sirenze imwe ebyiri nta kuntu naba ntavugana n'abantu baho ngaho umuntu ufite ubwenge ava yafashe connection yaho icyo nzi cyo nuko bambwiye ati impamvu batakidutumira ntago tubatumira muri Tour du Rwanda ngo yego bari hasi ngo ariko nitubatumire tubibone babibone yuko basi natwe tubatekereza ngo guhora utumira umuntu iwawe mu rugo rwa kabiri gatatu ariko watagutumira mu rwe ngo kabari iki naho ngarikiye urumva rero niyo mpamvu tutakitabira ari amarushanwa nk'uru rugero iya mbere z'uku kwa cumi turi Chantal Biya izaba n'ahantu ni ndayifite yo 2021 ese mu by'ukuri niba tutakibasha kwitabira turi ya Cameroon dusigarije si kwizina u Rwanda gusa ibaze ko nabibonye ejo bundi aho Buganda bisigaye butoza imbere turi kugana he ibyo nabi byarabaye ejo bundi muri championat muri championnat ntago navuga kuri kose ntago ngiye guca mu bigore nge ndashaka kuzasezera mu mahoro kumugaragara neza ntawe nsebanyije nawe ariko ibyo turi gukorerwa ntabwo ari byo binarababaje mugani baze kuba umuntu naragenda nkamutsinda yewe nkanamushyamo nibe bitabareka size ngiye ari kugenda nyigaranzura kubera iki mubona buri iki niba mbere y'uko nagira aho ngaho twari dukomeje kuri champion y'isi niba ntibeshya ari no mubari gomba kujya muri kujya muri iyo champion y'isi mwakira amakuru guko nta kipe y'igihugu nkuru cyangwa se nta meneri tugomba kwitabira muri icyo cyiciro kuri mwebwe ni ikintu mwakiriye gute nyuma yiye mu myitozo nkanje nto byantunguye kuko n'ubundi uburyo elite yajyaga mu nge nari mbuze elite ntago yajyaga gukwifita amanota federasiyo yakoraga gukikandika ibisaba kugira elite igeye muri ubu ngubu nta byabaye niyo mpamvu hagiye bariya bari bafite amanota yabyo kandi kuba tutajya nka elite si uko tubinaniwe amanota tujyana yava muri competition none ko nta competition ayo manota azavaye none kuri mwe nk'abakinnyi yegore ni Moyize ku giti cye ntabwo navuga ngo ugiye kuvugira abandi ariko ibyo ari byose nawe birakureba hakorwa iki nubwo nakivuga ngo icyakorwa birangirira hano gutya kusubwa mbere kivuzwe si kabiri si gatatu bityo rero bigera nawe umuntu akitoreza impamvu mvuze gutya umwaka utaturakira championnat y'isi y'amagare ibyo ari byo byose na singika ko abantu barakomeza ko navuga ngo nukwifumbata cyangwa se
kureba hasi icyo nakubwira cyo nibamanze baha gaciro umukinnyi baha gaciro sport y'igare ndavuga bari yobora kuko abari yo nabwo ntibazi ngo ryoborwa re bazi ngo urugero ni nk'uwagukura mu mwitangazamakuru ngo ngwino uyobore igare wayimenye uyobore iki wenda wewe kuko wenda urizamo ubona ko bikorwa wagereranya urugero rwa bugufi nk'uyobora football cyangwa kuyobora igare ibyo bintu birahura kuri championnat y'umwaka utaha izabera hano mu Rwanda rero ntago mbizi niba nzaba nkerewe imana ko izabantije ubuzima simbizi ntago mbizi ko nzayikina ariko abazayikina bagakwe kuba barabatangiye barabateguye uyu mwaka turi mu wenda urugero yego nabo ntibazabura abo kwambara umwenda w'igihugu ariko biragahetse ko nta munyarwanda uri gusoza championnat y'isi kubera yuko bazi ngo umukinnyi kurajya mu muhanda ngo ibyo byabaye bira ntacyo bimaze hari ibindi bibi supporting kugira ngo umukinnyi akomere kubera yuko urugero federation sahize twahombye abantu bakomeye bari bazi ngo igare ni iki umuntu witwa Murenzi Emmanuel umuntu witwa Bayingana bari abantu na rev Rwanda rwari rugezeho kubera ese nyuma y'ingoma yabo nkabo nk'umuntu ukora muri sport nawe wampe urugero rw'ukubibona ukuri guhari kunagaragara nuko bigenda bisubira nyuma ariko hari uwibaza ngo navuga ko wanagize amahirwe cyangwa se ibyo bihe byo byombi ubirimo wabayeho watangiye gukina nagira ngo nagira succès kugabaye ingana na nuhagane avaho hajyaho Murenzi Abdalla nyuma ye haje Samson birashoboka ku Rwanda rwasubira mu bihe nk'ubyitwarimo nk'umyaka 67 ishize na mbere yaho gato okay burya kuko dufite abana benshi bafite impano birashoboka ariko kuko abari bararizamuye ntibapfuye barahari ariko usibye kuntu babafashe no kuntu babatesheje agaciro ubanza hari nabo babasaba kugaruka ubanza batagaruka kabone niyo wabahembe bya mirenge ku bwacu hagati yacu turasuzugurana nta gaciro duhanana kandi ikintu kitabayemo teamwork iteka niyo mpamvu ubona byamanutse kugira ngo izamuke mu by'ukuri ndabivuga nkanjye ndabizi neza bintu ryarije biri buze ku kugira handi binchira ariko nibura mbaye igitambo cy'abana nge nta kibazo ariko agira igihinduka mu by'ukuri ntago byagakwiriye kugira ngo sahize umugande azimbere y'umukinnyi w'umunyarwanda mu myaka ishize Eritrea yabonaga u Rwanda ruje igashaka kwihisha none ubu ngubu bari kubara akabona nk'abana ese ibi bintu bibazwe nde nanjye niyo mpamvu ngira ngo umfashe ni niri hitandukaniro ryabaye cyangwa se ni iki kinyuranye cyabayeho ku buryo mwafatwaga mwatanga umusaruro mu myaka 5 ishize uyu munsi tudashobora kubona kuko wabigarutseho kuvuga ko no kwitabira amarushanwa biragoye bigize iki ibyo ari byose ariko hari n'imyitozo navuga ngo ndabyuka hari amakampu y'imyitozo hari yashobora kuba nahari buri gihe ni igiki cyakorwa ni ukwashyiraho imyitozo ni ukwashyiraho amarushanwa ni imiyoborere bipfiraho nk'amwe mu birimo kuko burya twebwe dushobora kuba tubirebera inyuma nkasanga Moise yitoje uyu munsi kuba ko nakubonye mu myitozo ejo nakubona mu irushanwa Moise yabaye wa 10 na kangahe cyangwa se bamuse cyangwa arabandoniye nkavuga ko Moise ntabwo ari ku rwego okay ukuri ni ukuhe ukuri kwibiriho kwa abandona mu munsi abyo mutampaye ntago wamaze amezi abiri atatu nta competition
hagihumbi 11 bampaye mu muhanda ngo mbashe kwitoza nurangiza unyohereze muri kurusi y'umuntu umaze umwaka ataruka kina ma competition gusa umbwire ngo tuzajyana ndabizi urabizi neza ko hari minota ya limiti muri competition mu hagati ukugira abaze banyaka cyamba ati ukuwemo cy'ubwanje ndibwiriza kuko ndambona ko ndagera kuri arrive ya minota baye inkubise mu byukuri ndagurugero rwa bugufi ejo mundi twari muri camp ya champion du monde harabagira ubuntu baragenda abandi barataha nyamara batashye bakomeze guhabwa imyitozo bitoze nta gihumbi kimineke kandi gare risaba kujya buri minota buri munota abagiye bafite misiyo abasigaye ubahaye imyitozo n'amafaranga insimbura mu byizi munsi bemerewe ntayo mubaha ejo nari mfite amasaha atandatu ejo ndayakora ntajye mufite mu mufuka cy'imyitozo kandi ngomba gutanga raporo kandi ngomba gutanga raporo ko nabikoze nimbivuga gutya ndabizira batinya ukuri kugeza amagingo aya ibyumwe bibiri birashize dutashye kugeza amagingo aya amafaranga insimbura mu byizi ntayo baraduha kandi imyitozo tuyihabwa buri munsi kandi ngatanga raporo ko nayo ko ngomba kwa nayikoze ibyo kurya kuri njye ntibibarewe nta sarere y'ukwezi mfite nta yindi business mfite basi ngo ndagenda mfata igihumbi njye kwitoza mfite imiryango nkomokamo kandi la training program uyu munsi ntanyemerera kujya mu kandi kazi ngo nshake n'igihumbi ese muratekereza tubayeho dute tubayeho dute nta nizo kurusi turi kubona basi umuntu ajya kwiyenga avuga ati ndabona ama 50 izajya mfasha mu myitozo twapfuye duhagaze ntago turiho ubwo buzima rero mukaba mu gute nk'abakinnyi kuko wari ubivuze nkawe hano ufite famiye ibyo bintu bibasha kubicamo gute wenda nka Moyize urugero ku bw'abayingana nabashije kugirirwa ubuntu pe hari ubwo narangizaga umwaka ntageze hano mu rugo ntageze mu rugo kwa mucecoro kuko hano ni umwana imyaka ibiri njye kwamara nkagera ku kibuga bamperereza indi pasiporo mpitira mu yindi kose cyangwa ni ibyangombwa babihaye kuri iyi ndege yabinzaniye aho ndi bafata indege injyana aho ngomba kujya gukina ibyo mfite nonaha ni ku ngoma y'abayingana Murenze Manuel Sterling Magnet Simple Maferex ibyo nakoreye icyo gihe niyo saving naye ndi gukoraho nonaha sahizi rero byaranyiranye n'ukwezi kwa gatanu ntumbaze kuva mu kwa gatanu bya magingo aya ngumbayeho sibyo mama wenyine niwe uza akababaro kanjye mukeci nujya mbwa ati none niba ubona byanze wabiretse ahubwo ati oya ntunabireka mu mutwe mfitemo yuko imbere ari heza hari ubwo wenda bizongera kwemera ntabwo ncitse intege nkabirekana mbaye ikigwari ahubwo ibyiza nzatsinda kuruse nsezere neza mu mahoro ngende izuba riva ndumva nicyo kintu kizaba kigaye mu legend mwiza mu mwanya wo kugera ejo wibaze ariko irengero rya Moyize ni irihe kambivugira nubwo bitandeba nta kibazo mu kwa mbere mbere ko tudi rwandeba wadukoresheje interview ngiye na Bosco size Bosco Nsengimana ariko mu rwago hari amabyangabo ari gutwara amatafari ku igare rya Pinabara ejo hari umuntu wampama ko yuko ngo atafata no kwicupa rya mugenzi we ngo asomeho mu muntu atwe tudi rwa 2015 hano mu Rwanda nta nuwakoze nk'ibyo yakoze nta nuzazamuka nk'ibyo yazamutse niho mutwifuriza ko dukwiye kureka igare zakari ibyo tujyamo turababaye nk'abantu bakina umukino w'amagare hano mu Rwanda turavuga tukabizira turavuga bagaducisha mu bigori ukavuga ngo turi indisipurine kandi wavuze ukuri ingingo ikurengera kugira ngo urebe ko wabaho ikindi kintu none se
y'ukwezi kugeze ntago bahembwa ngo bazamaze amezi atatu badahembwa tureko biro bazazigarukamo twe dukorera ku mutima wo kwihangana nta n'izindi nyungu tubitezemo niba urugero niba n'amafaranga insimba mu gizi ya kamp tutayabona ibi ni nibyo tuzabona hari champion nyafrika mu kwezi gutaha uyu munsi nda nk'abakinnyi ibyo byose na Moise ari muri navuga ngo ari muri systeme y'ikipe y'igihugu niba ari ugomba kujya muri champion y'isi ibyo byose no muri champion nyafrika baragutekereza iyo gahunda yo mwaba muri murongo wayo kwitangira kuyitegura nk'ubu ngo ibyo ansanzemo nibyo byari biri kwitegura ariko kuba integurira nta kintu nsige kizamfasha cyuba ku mubiri kujyanira izo mbaraga zanjyana ndumuramo insimbura mu byizi ya kamu tuvemo yaga ko ari kuba ari kumfasha none aha kwitegura ntayo twahawe nta hani hano nakora amafaranga none uramwe ngo ndi kwitegura nta kibazo ke ndagenda mu muhanda nkweke ko nta gusuzuguye ngende ariko nyamara ndi kwigica Carolina atakaje ntago nigeze zisubiza niyo mpamvu tugera mu mukino wajya gushaka imbaraga hano mesikirika kuvuze kuko uri kuyisaba ibyo utayihaye niyo mpamvu tutakibona result mu mikino tugiye gukina zari za zose ukurikije wenda uko witoza cyangwa se muri rusange wenda tuvuge nk'umukinnyi w'umuprofesiyoneli witoza buri munsi ariko kazi ke hano mu Rwanda ukenera cyangwa wakenera amafaranga ngahe yagutunga ku kwezi urugero simbye kwavuga ngo baheme nk'uko andi makipe hanze bahemba basi nibashyireho sisiteme bavuge ati uyu abakinnyi bameze gutyo wenda nta kibazo nibatoranye wenda akaba ariko mbivuga da kuko nk'ibyo ndakenera njye ntabwo ari nk'ibyo wa mwana uje ejo mu gitondo utamenya nuko bikorwa yahabwa Danga yikunda hano mu gihugu bafite rizati z'abakinyiti uyu mukinyi uyu noyo dutunguwe niwe twahamagara bakajya ku rugamba tubashyiraho uburyo bwo kugira ngo bajye babona menye y'imyitozo dufite ingo dutaha mu kwa mukecuru naho dukeneye kurya byaba ibyo bihumbi 50 byaba ibyo bihumbi 100 byaba ibyo 200 birahagije kurusi zajya kuza isanki naritoje neza umubiri wanjye ufite imbaraga nanjye nge muri ko mfite target nti iyi kurusi ngomba kubona David byose ntakore muri amezi n'imaze imisi nicaye ndaguhurugera nko ngubu mfite kurusi ejo ni muri Kenya nditegeye ari na no kugaruka ni 110 kurya no kuryama bitarimo ni kurusi uwa mbere afata miliyoni y'amanyarwanda icyo gikorwa sinabwo ati nyaboneka mumfashe ngo bakigire icyabo nuko ipapa nk'imama ese mu by'ukuri byari bikwiriye hari wakubwira ko ari kuruse n'ubundi wowe ugiyemo nk'umukinnyi ushaka kugufitiye akamaro nkawe nigiyemo nyine kuko mfitiye akamaro ubwo bo nyine kuko itabareba ntabwo nabibabwira ngo babyumve ariko kuko njyewe nzakababaro k'inzara nicemo nonaha ngiye kwemera nciye ubutaka ngiye kwemera ngende iminsi ibiri aho gupfa none napfa ejo ngirirwa ubuntu nto nzabura muri batanu ba mbere nta nzabura ibihumbi 500 wenda norogera ntahe nitoze wenda icyumwe cyangwa bibiri imeze neza ndi kubona uwo muneke ku gihe imyitozo nyikore neza mu rugo nabo babona isabune ariko nyuma y'uko kwezi cyangwa ukwezi n'igice nzongera mbe wabo niko nta yindi kuruso nzabanyizite nongeye kubona ngo urwo rwego abakinnyi bo mu Rwanda tugezeho ubu ni ukwishabikira kuko abandi ntibibare mujya muganira wenda n'ubuyobozi bwa Ferwasi cyangwa se wenda iyo mwagize amahirwe mugahura n'ubuyobozi bwa ministeri babasuye muri camp muri hando wenda babahereza itarapu ry'igihugu mugiye kujya hanze
rimwe wenda munyuzamo mukaganira ku buryo mubayeho cyangwa se navuga ngo biri nyuma ya marido atari kuvuga ngo ni ya speech ibasaba intsinzi gusa nyuma ya speed dusaba intsinzi wabo bakoye he naho wamwandikira ntiyagusubiza no gusubije hari cyo umubwira nk'ikintu kakwereka ko atabibonye kazategeza ko azagusubiza ugaheba niyo mpamvu rero mugane duhujwe hano mu igare nyuma y'iri gare nta simbizi nta shusho yabyo mbona igare rirahenda ku muntu wendo maye wenda wowe ushakorera cyangwa ndi kumworohera ariko ubwo buzima ni hani nakwaje n'imyitozo wenda tuvuga ugiye gukora ukwezi kose wakina amafaranga nga duhishusho wenda y'umukinnyi ushaka gukora igare aragura igare ry'imyitozo n'irya competition wenda sinzi niba atandukana cyangwa ishobora kuba rimwe byo byose mukina no guhindura amapine ni nk'ingengo y'imari cyangwa se ni bije y'amafaranga nga ushobora gukina ku kwezi uhereye ku igare ugiye no kwigura koko none nakubwira ngo size umukinnyi wo mu Rwanda yagura igare igare rirahenze igare ryagurwa na karabu ikayiriko nonese ndajya kugura igare mu mafaranga nakoreye he ndabona misiyo rimwe mu mwaka niziba nyinshi zibebye cyangwa eshatu ni miliyoni imwe n'igice ntiguze n'ijambo nagura igare mu mafaranga nkoye hanje wena nimba niyo miliyoni imwe n'igice ndafata 300 nyashyiramo ati azajya afasha mu myitozo mu kugeza cyagihe ntazaba ndi kubona amakompetisiyo ipine nisa ipine igare ntuyira kure nayo irahenze kuko ipine ya makeya ntiri munsi y'ibihumbi 60 mvuge ati nzajya mfata ngo ipine yako indi hajye nzajya nsaba bose wanyirire ko yamuhiramo akangurira indi miliyoni 1,200,000 isigaye sinshaka kuzaba imbwa nyuma y'uyu mukino ukagira icyo uyikoresha ariko n'ubundi bikarangira nacyo gitanze kuko nta saving wakoze izagutunga nyuma y'igare ugasanga icyo wagezeho birangira nacyo ugitanze kugira ngo ubeho aribwo buzima abakinnyi bamwe na bamwe babayemo muri aka kanya hakurwa iki rero wari bagarutse ku icyo kuba bashobora gufata abakinnyi bamwe bakabafasha ariko ibyo ari byose navuga ko sinzi niba byaba uburyo buramba kugira ngo noneho umuntu wese uri mu igare atari wa wundi tuvuga ngo kinire ikipe y'igihugu na wa mwana ushobora kuza gushaka kwinjira mu igare azari motive yumva ari umukino akunze ushobora kuzakora uko wamugize wenda nko ku byo umugisha mu yiza ageze uyu munsi hakorwa iki okay icyakorwa nuko abakinnyi bakwiye guhabwa agaciro bakumva ibyo abakinnyi babasaba kuko umukinnyi wawe wicaye ku igare niwe uzi imvune ryayo icya gatatu ibyo abakinnyi bemererwa babibonere ku gihe kuko igare ntabwo wajyurira nta buzima ufite mu gihe ibyo nibyo bitarakorwa iteka ntuzigera ubona umukinnyi uza aperforminga ku rwego ruri hejuru urugero bakimo bakiri hano Sterling akiri hano abakinnyi barazamukaga kuko babashaga bo kugenda direct kwati ndava hari uko mu mpaye ibingi by'abakinnyi bakeneye bakahava babibahaye bakazanira abakinnyi size ntawe dufite ubitubariza ni mpagucya na nawe yabwiye ati hakenewe iki n'iki n'iki birangirira aha tubivuganiye kandi ejo akaza kubwira ati insinzi hejuru ese uramusaba insinzi niki wamufashije kugira ngo iyo nsinzi izagerweho bahereye abakinnyi ku gihe ibyo babasaba bagashyira mu bikorwa nabo ibyo ibibareba bagaha umukinnyi ibintu byose bikenewe umukinnyi nawe akajya kwicara ku igare hariya hejuru ndatekereza umukinnyi yaguha umusaruro ndetse ibyo wanatekereza ugasanga ahubwo byikubye kabiri ugeze gukomeza ku marushanwa uvuga ko kugeza kuri ngo yabaye ni Heroes Second Cup akazana
na Race to Remember. Wagaragaje ko ari amasiganwa make ahari kugeza kuri ubu ngubu. Si ubundi akiri menshi byafashaga iki mu buryo wenda bw'imibereho y'umukinnyi no mu gutanga umusaruro mu muhanda. Ari amasiganwa ya mbere yabaga bo buri kwezi banze twajyaga mu 2023. Yego, yabaga ari byuza ari hagati y'12. Zira kompetisiyo zabaga ari ibirometero bireba. Niba byibuka neza, hega twavaga inyanza tukajya hariya i Rubavu. Ukava i Rubavu ukajya i Kigali. Cyangwa ukava ni Musanze ukagira Rwamagana. Ndetse akaba na Sirikwe. Nta kurusi yabaga ari munsi y'ibirometero 120. None ubu ngo dusigaye dukina kurusi y'ibirometero 63-80. Kiragiye ari amakompetisiyo yatumaga abakinnyi bakomera ku rwego ruri hejuru. Kuko ndabyibuka neza narazikinnye kikina Tour du Rwanda yanjye ya mbere. Nari nsinzemo etape kuko nari ntafite experience iri hejuru nabaye wa kabiri mba wa 20 kuri GC. 2019 nahabuze gato nari ntwaye etape 2020. Ha na amasegonda make baye ntwaranye turi di Rwanda. 2022 etape ndayitwara. Ibyo ngibyo niba bitarabahaye ishusho y'umukinnyi w'umunyarwanda yuko afite ubushobozi bwo kuba yayitwara 2.1. Ni kwenda kariko mbivuga. Cyanditse n'indi zari zisusande y'igihugu. Ahubwo mukumva yuko birani birangirira aho ngaho nyine byarangiye. Komeje kuri turi di Rwanda. Benshi bavuga ko ngo ni isiganwa ryazamuye urwego rizamo abakinnyi bakomeye tujya tubibona nibyo ari amashanyarazi ntabwo ari u Rwanda rwakiriye amashanyarazi nk'ara yangaya gusa ari ngiye n'umuntu agucarenyaga kugira ku buryo w'umufaransa turi de France yaruka gutwara w'umufaransa kera ibintu nk'ibyo cyangwa se kugira ngo umufaransa atware muri etape ubona ko nabyo ari ibintu bisaba igihe abanyarwanda biyakire ko turi de Rwanda yabasize cyane yarabasize. Ahubwo nibajya babonamo na stage bajye babiserebrira babitegurira umunsi mukuru. Si ukuvuga ko bitunaniye ni uko batabiteguye. 2020 twari turi mfite urugero rw'uko twayitwara ariko biriya bihe ntibigeze babifata ngo babibungabunge babizamure urwego rwabyo noneho neza kuko twari tumaze kugaragaza kubu natwe abanyarwanda duhari ariko sahize no gusoza bisigaye bari intambara kubera iki ntago birabihe bigeze babifata ngo babyubake babizamure ahubwo byica bihindagurika ugasanga uyu mukino niba kiragiheho umuntu yabonaga amakompetisiyo naga amakompetisiyo menshi 2020 mvuye mu mwaka wa 2019 ariho naho wabaga n'abakinnyi bavuye muri Tour de France sinabatinyaga kandi nkagenda nk'abatsinda bamwe babyabateye kuza bamwe ati maze imyaka ingahe mu igare batungurwa no gusanga amazemo imyaka itatu nahuye n'uri araya n'ubari muri Trek mu ikipe ya Iruwa Tour nahuye n'uwitwa Nathanael ubu ngubu nawe ari muri Pro Continental nahuye n'uwitwa Kent Mane w'umunya South Africa ndetse n'abandi bagiye batandukanye namaze imyaka ibiri niba atari itatu mbabaho uwa gatatu uwa kabiri kuko naragira ngo ati izi competition zizanshoboza gufasha bari abagabo bari muri ariya makipe nanjye nitozaga nakinaga aribo mfite mu mutwe sahizi ntabyo nashyira mu mutwe kuko nta support ihari. Umwiherero ukunda gukorwa mbere ya Tour du Rwanda mu kwa 12 mu kwa mbere no kwinjira muri Tour du Rwanda navuga wena ni nka hafi amezi abiri ariko nanone ajyaza muturuko ubuntu uhagije cyangwa se wenda navuga ngo ntacyo umaze uriya mwiherero wagakwiye kuba ari amakompetisiyo wena tuvuga ko mu kwa 12 wenda season iba yararangiye wenda ikaba ariko mbivuga ariko season itangirana no kwa mbere cyangwa bikunda wenda usibye iyi challenge uyu muzungu azanye yo kujya muri Sharija nabonye ejo wundi bagiyemo aha ni twajyaga ni muri Gabo Sempoma yajyaga tujyana ariko Gabo ubu ngubu ntiri kuba sinzi ikibazo kiriho
urumva abandi biyo bari mu burayi bari muri competition baza muri Tour de Rwanda bavuye nko mu ma competition ya renga 5-10 urambwiye nge ngeze mu kwaka nta competition ndakina ntago twagenda bimwe ntibibaho umubiri we turubo yamaze gufungoka mu gihe ngiye mu biro cyasinze imenyereye imyitozo gusa ya distance ku bwanje habonetse ama competition nkuko 2019 bya bimeze 2020 byaba karusho kugira ngo umukinnyi w'umunyarwanda yongera zamuke wenda kuri level yo kuba yakongera kwitwara neza muri Tour de Rwanda navuga ko muri minota yose tuganiriye wagaragaje ikigomba gukorwa n'ubuyobozi abakinnyi bo wenda dusoza kuri mwe n'uruhe ruhare rwanyu Nye ndavuga ku giti cyanjye kuko nakubwira imva mutima yanjye kuko ntago nzi byundi ariko niya wiye tuganiriye twumva kababara tugahuje ariko ndabivuga ku buryo birumvikana no mu ijwi ry'uwo ngo icyambere ni duhabwa agaciro batere kutwereka yuko ntacyo tumaze sintangaje umuyobozi wari we yarambwiye ati ni turi nyonke cyangwa turireke kandi ni umuyobozi waryo ngusabye serivisi uzambabarire uyime uzanshakire email ya y'umubyeyi nyakubaho nzamwandikira akababaro kose niba ubyibuka neza mu myaka yashize hari speech yavuze yo kwa kundi mu mwaka uba bari kuwusoza ashimira amagare ariko biratangaje ko hagina amagingo aye nta n'umunyarwanda uri kuza muri top 20 ntibaduha agaciro bumva ibyo tubasaba kuko ari twe tuba twicaye hejuru y'amagare ntitwe twumva imvune iyo naguye gutya ninjye ubabara ntabwo ari bo naraguye ejo wendi gutya natashye gutyo bari kandi bari kumwe imyitozo ngo itoze niba duhe ibyo tubasaba bakumva yuko imvune ari twe tuyumva kuruta uko bo bayumva uko bazi neza yuko kwezi itariki yasonye babona umushahara wawe batekereze no kwitwa tudafite salaire y'ukwezi batekereze ubuzima tubayemo ibyo byose niba bihuza neza wenda nta bumiza hari igihe bazongera bakagira abakinnyi bakomeye ariko bizabatwara imyaka kunyango bafunde abakinnyi bari ku rwego ruri hejuru nko mu myaka ishize hari uwahita ambwira ngo hari mituwere ariko se bamugane yuguye gutyo ninde ukumenya urimenya byenda bite ndimenya ukumbona hari wawe ndimenya ibindi bo banza bitana bareba naraguye icyo bankoreye naraje bampanaguriye igisebe gusa bijyaho ngeze hano mu rugo nibwo nagiye hari kuri hopital nkoresha ibyo nkoresha byose kugira ngo igisebe mu cyumweru kimwe kibe gikize mu by'ukuri ramune ko cyafashe he mu nkokora nkukora na hano habi ntiyitayeho ngo ndategeza barako banyitaho byarangira mpaburiye ubuzima mu minsi yashize hari igihe nari ndi mu myitozo nabwo ndi mu masaha atandatu ko abashoferi ba hano mu Rwanda barirukanka cyane yaradepashije ahita agarura imodoka direct atambonye kaniyo yindi yari igiye kudepasa angonga ntorotse nyuma naraguye ariko icyambabaje nta n'umuyobozi wa hamwe ya Timoyi umeze ute basi wabonye ubufasha bwo kugeza kwa muganga nicyo gigare ricika basi avuga ati nka federasiyo ngibi bitanu ongeraho ujye kwa muganga ndashimira umuntu umwe uriya Gerive ukora muri ministeri sinzi irindi zina rye Munyanziza yes niwe muntu wampamagaye niba mbyibuka neza shobora yarampaye 2020 ndi ko hari mu bitaro kuri hopital i Musanze arambwiye ati ifashishe wongereho wivuze ese byari bikwiye yabimpaye ku giti cye ntoya yabimpaye nko mu kazi nk'umuntu ukora mu kazi ka siporo yabimpaye nk'ibyo ku giti cye nk'inshuti ese mu by'ukuri uru ni rwo rukundo tubanye mu igare
ese ntariho yagakwe kuba bicaye kuri zira ntebe wenda dusipoze kuba bazicaye no kuzindi ariko atari mu igare. Birababaje kandi biteye n'agahinda. Njye mbivugira ku mugaragaro. Mu gihe gito mundasezera kuko bitanani nzatsina mvaho ngaho nsezeye. Kuko uyu mwanya ndi guta nona nshobora kuzawicuza mu minsi iri imbere. Kandi igihe cyatakaye ntikigaruka. Kristiyane ejo ni agaspeech yavuze ntago nakunze. Go past is past, present is present. Igihe mfite ni none. Ibyashize byarashize byambereye isomo. Niba iryo somo ntacyo mbikuyemo ngo mbigire icyo mbihindura nonaha. Imbere hanjye ndi kwashira mu kaga. Iki nicyo gihe cyo kugira ngo nkore challenge. Ntihatagire igihinduka mu gihe iminsi mike nanjye muzamura imbere ya kamera mbashimira. Abangiriye neza mbashimiye n'uwangiriye nabi nawe mushimire burya ntakiza kidafite icyo kimaze mu kubuzima bw'umuntu ariko ntago ubuzima bose kwabayemo buri kumbera urugero ubuzima gasara yategeka abayemo bimbera urugero ni bakuru banjye mu igare ndetse no mu myaka ntago nifuza kuzaba muri buri buzima. Nabo kuba babayemo ntibanze ubwiza ubuyobozi dufite niyo gitera ya byose nka gutyo urugero ngiye kuri tayaringa we nakubwa intege nke umubiri ugize ntibara bazi neza yuko nta diplome mfite nta muntu uza kunyonga igare afite diplome buryo ikintu amaze kubona igare ni nyongwa na wa muntu ubona byaranze ahantu hose ahiga ubuzima avuga ati uyu muntu agiye kuri taringa tumufashe gushaka n'akandi kazi cyangwa se bashyira ubu sisiteme bavuga ati uyu muntu ntajya kureka akazi ngira ishuri ajya ahita yiga agira icyo arikuramo cyamube kizahita kimubeshaho atakinyongera igare ahubwo ugasanga igare riri kuyoborwa na wa muntu utazi no kurisonika. Abari twaye barizi bazi uburyo rikora buri ki ABC duka kuri Z bari hari ariko kugira ko kugira ngo umuntu ayobore ikintu ngo ataruka aba yarakibayemo ngo kuko abaje gufasha mu gushyira mu bikorwa gahunda zitandukanye zakozwe n'abatekinisi umutekinisi wese urugero nka DTN dufite nona ntubwe ngo nsobanurire igare kuva ku kwireyo kugera ku gihobera yari gusobanurira mubaze igiciro cyari yo kugira ko azi igiciro kigora nkawe nk'umuntu ubisesengura bya siporo wambikwaje wabimbwira sibyo kuri bo narigenda ngiye wabungoye buhenda ukajya online ukarati wenda nkabishaka ariko mu byukuri nyine nabangiye kubishaka ngo mbigusubize cyangwa se ngo bimenye sinakubwira ngo hari icyo byamfasha cyane muri ngiye gutuza kwibona n'ikintu utazi umuntu ajya muri kaminuza agiye kwiga education kuko ashaka kuzaba iki umwarimu wenda kuko wenda muri education habamo ama sekishya agiye atandukanye ntabwo mbizi kuko nto nagezeyo wenda akaba ataba umwarimu akabona kandi kazi ariko gahuriye n'ibyo yagize yize igare ni ibintu biri tekinike igare ntabwo uzajya kuyobora utazi ngo ibihobero ni iki amahembe ni iki amaberingi ni iki bikorwa bite umenye ngo ibiryo by'abakinnyi ejo bundi bari ko tuzi none ku igare murya ibiki ariko nk'ubu Bosco ari hariya Areruya ari hariya ndetse n'abandi bakinnyi bari bakomeye batubanjirije ubaze ibintu nkenerwa ku igare kugira ngo umukinnyi agenda agiye gutsinda yaza akavuga ati uyu mukinnyi akeneye ibi n'ibi kuko yarabikoze kugira ngo atsine nawe azi ibyo yakorerwaga byose nawe ndetse n'ibyo ubwe yikoreshaga none uraza kuriyobora utazi no kurisunika
uzabyirwa n'iki komigisi nyikeneye utayize uzabyirwa n'iki kirifu bare nyikeneye utayize utazi nahigurira utazi n'amafaranga igura utazi pinegara kwigura wenda tuvuga kwigana gahoraho uraza ubyige nibyo ako si imyaka bizagutwara undi azabageze hari gusubira inyuma igare hari abatubangirije barizi mu mitwe yabo ndetse bazi no kubikora sayizi na tana ahantu hari ntago mpazi wenda n'urugero yaritwaye harabizi wazi ibyo yakorera umukinnyi afasha n'umukinnyi kugira ngo umukinnyi agiye kuri Texas yifuza ariko sayizi turi kuyoborwa n'abatazi kuri Sonika ariko hari amazina amwe tubonamo navuga ngo mwakinanye wari ukomeje na nko kuri Nathan hari nabandi barimo simba mu wigeze kuvuga aracyarimo mu ikipe y'igihugu rimwe turamubona babafasha iki urugero simpoma yatangiranye na bari abazungu yari umu sponsor wa benediction byose warabisobanukiwe gatano ku kandi kuko ibintu amaze imyaka hafi 15 nta kuntu bavuga ngo ntabwo abizi kandi kuva icyo kigeze amagingo ya nibyakozwe mu makipe abakinnyi bakomeye niwe ubifitemo uruhare kuko nka tu zose natwaye niwe wari uri kuntoza wena Sterling izaba ni bakinnyi bakomeye batwaye ni Sterling ni Joke ni Stempo nibo bakoranaga na group ese nyuma iyo ngoma yabo wigeze wongera kubibona haje abatabizi nyine igisubizo cyumvikana nawe uri guhitubona haje abatabizi batazi ngo bikorwa bazi ngo igare ni ukugenda kwa kuntu warifata nawe ukagenda ngo ubwo waritwaye dufite simpoma na tana arango arazi azi ibyo ari byo ndetse n'abandi bakinnyi babashe kuritaringa kandi baritwaye bageze ku ntsinzi igare ribwana rya bakumva ibyo abo ngabo basaba ubuyobozi buriho bakongera bakaryubaka igare wenda nyuma y'indi myaka nk'ibiri cyangwa itatu n'itanu byakongera wenda rikazamukaho ariko mu gihe ibyo ntagikozwe ngo haye 2026 uzongera umbaze bikozwe birashoboka bikozwe nta kidashoboka kuba ubushake buhari gufatanya bihari umwe ntiyumve ko ari hari nka kingi bakoze nka teamwork impamvu nuko nari mbikubaje nuko iyo uganiriye n'abantu batandukanye umva barihebye babona ko ibintu bisa n'ibyarangiye byararangiye nese ni ubwangiye kureka kuko rinaniye kuko ntatsinda se uyu mwanya ndi kuwutera iki ntacyo ndi kuribona aho natangiye kujya mu madeni nzishyura yo nkuye ibyiza si uko najya gukora ikiyede ariko icyiza kiganze kibi Imana imfashe gutegura ubuzima bwanjye buri imbere neza nzajye mbona igihumbi ariko ntahe mu mahoro ntagiye guta uyu mwanya ngo ejo ibaze kukubwira ati wampaye bibiri ko mbikeneye nka Moyize ansabye bibiri umuntu tuzi wageze yagera batubona ku izina nyamara mo imbere twarashize kandi urabizi nk'umugabo twihagararaho nanjye nanga kugaragaza uko mpagaze kuko ni nkugaragaza ejo uzansuzugurira hariya kandi ntanakumvizeho ntanagukoze niyo mpamvu iteka nanjye nzahora nihagazeho kandi yego mu mafute kugira ngo ejo utansuzugura kandi ntakaze imbaraga nyinshi niyo mpamvu izo mbaraga rero dukwiriye kureba ikindi kintu tuzikoresha kizatubyarira inyungu n'umusaruro kugira ngo twibesheho muri ubu buzima turimo kuko igare nto narikomeza hari n'abafite imitima yo kuba bafasha abana b'abanyarwanda kugira ngo barinyonye ariko abanini nabo bakazana izindi mbaraga zo kugira ngo babimanure
ngiye kureka uko atabitananiye ngiye kureka uko sinzwe oya nabona kurusa nyuma y'umwaka umwe nayibona nyuma y'imyaka ibiri nzitoza kuburyo nzasaba Imana nkabona mu podium nzavaho nsiziye neza kumugaragara sinzagenda nk'ikirwari Nzi cyatuma Moise akomeza gukina igare wenda none. Nkurikije ko byumva numva batangira gufata umwanzuro ariko niki cyatuma Moise kugita iki none wenda navuga ngo bya bigeze kurerwe ku buryo wahindura ibitekerezo. Kuko ntago tubwiye federation ngo iduhembe ku kwezi. Ariko ni dufashe kubona ya marushanwa aduhemba buri kwezi. Kuko nshaka ko ni rushanwa imwe mu kwezi ngakuramo 100 cyangwa 200. Sesarere y'ukwezi se. Ntakeza kwa hano nitere ni mu cyaro ntago nkodesheje wena nza saving 200 ndi 200 intonge nzigamira ya misi mibi iri koze imbere nimba namarushanwa hagije mu mwaka ya saving zaraje yarakuze nzabasha kuba nagera ku kintu cyabasha kuntunga nyuma ya ryagare nawe muri aka kanya ko ntabyo turaganaye ndaganahe ndatungwa n'iki se wenda amahirwe mfite mukecuru ahingoturaye hagira gucya ati mwana wanjye akirerya igihe mukecuru azaba atagifite za mbaraga zo kubihinga kandi sinjye mwana wenyine yabyaye hari ubwo nziteza nk'abaterekana barumuna banjye icyampaga bari babihabwa kugira ngo nabo bakore amaherezo y'uru rugendo norowe nayaye tekereza urugendo turi gucamo hakiri kare utazagwa isaro ugezemo hagati Moi, twagushimira yo kukiganura navuga ngo kirekire tugiranye sinzi niba hari icyo nibagiwe ariko ibyo ari byo byose byinshi wabivuze Okay, nayo ndabashimiye kandi kanambashimira nano ku bw'uyu mwanya mwafashe kuba karibira mwatwitsa kujya bugere hano ni nyinshi kandi nabo nimujya gufata urugendo musubireyo ni iby'agaciro namwe nk'abantu mukorera ijwi rigera kureka ariko mbivuga mudufashe basi ntagira igikorwa ariko mwabivuze ikindi mbasabye munshakire nimero ya perezida abambe email ye nagiye kuri website ya email ye ntayiriho nicyo kintu mbasabye niyo support yo nyine mbasabye muri make nitubibashe tuzabikora rero nyine nta yindi ntukinkorera hari gihe icyo gihe izabonekera ari bw'ubuzima bw'umuntu buzahinduka kandi ndabyizeye Wakoze cyane. Asante.